Iki gihe si Reka nkubwire, njyewe mwana, aba baby man baranjabutse. Ese sindi kubikubwira ejo bundi? Noneho reka nkubwire ngo nta mufungo nyigira wona. Banze nkubaze, nk'ubu ngubu umubaby nk'ubu ngubu yatakujabuka, ndebera nk'ukuntu tuba turi gusohoka, urimo uragenda wiyambikishijwe, aho ubundi wowe wari wabona amaniga nk'ukuntu aba yiyambikishijwe. Dore uba wagiye wiyambikishijwe ubukabutura aho ngaho wagira ngo ugiye kureba. Nese uragira ngo nyegeze ahangaha? Oya, nabonye. Ahangaha. Bafunguye. Ahangaha nyegeze. Ubundi nk'ubu ngubu we nzakwigisha kugeza na ryari? Ndebe. Ubu ngubu se urapoketa. bazabona? Ewa, ntabwo wari wabona ukuntu bazitwara mu ntoki. Ngajya ukomeza ugenda yambikishijwe gutyo. Do, ubundi ikipe yawe ni uwambara. Mwese njyewe uri kubona nambaye ubusa? Shumi yanjye, oya, ubu se ubu wewe ubu ngubu urambaye. Sister, nzajya ngucishamo iki? Njyewe uri kubona nambaye ubusa? Hoya, reka nkwereke. Uri kumva? Ubundi urafata. Ye, ubu se ubu ngubu nagenda gutya nambaye gutya kuko biri kumva byavamo? Kuzwaho se nyine ubwo bukote bwawe, tubanze turebe. Aha, byibuze wenda nk'idemi zakwemera wambaye gutya. Reba wallahi. Ndetse usibye kuba wanayikanyaze, wagira ngo mu kanya ugiye guhura hariya n'igisambo. Oya, abababy benshi genda utwara umubaby usigaye kubona gutya agahita ibyo si ni Winyibutsa bro, unyibukije ejo buki hari umutipe uzi gukubita icyo bise umutoso. Umutoso urawumva? Umutoso, na n'ubu ndabivuga. Umutoso ni iki? Umutoso ni iki? Ongera Ni unsobanure. umutoso nyine. Ongera sobanura mu magambo make, umutoso ni iki? Ndetse ubundi wowe nimba utazi gukubita umutoso, hakaba hari abazi kuwukubita, ni gute ayo mababy? Umutoso ni iki? Umutoso ni iki? Wansobanura icyo bita umutoso? Umutoso nyine, uri kumva se ari Bigenda bite ibyo bintu wandaye? Ibyo bintu mama arabizi. Genda. Mama Shaka arabizi. imvana y'izo renge zawe. Mama arabizi wandaye, ibyo bintu mama arabizi wowe. Genda. Uretse Zaba indokoro ndeke, zaba indokoro ndeke. Uretse ndabibwira papa. Watinze bantu. Uretse ndabibwira papa. Watinze bantu. Ibyo bintu mama mwigirishwa, ibyo bintu by'umutoso ni ibiki? Uretse ndabibwira mama. N'ibi bintu uravuga ahantu wabikuye, n'iki gitelefone uravuga ahantu wagikuye. Ibyanjye. Wasigaye Ariko uri indaya. niguri ndamaze. Icyo gitelefone wasigaye uri indaya. Icyo gitelefone Gasopo. ntakimena. Gasopo. Icyo gitelefone ntakimena. Cishwa hano, cishwa hano, cishwa hano, ndabibwira mama. Ye. Reba kiriya cyana ukuntu kimeze. Nawe nimba uzi ko utari Ujya na bubyemere. ye. Nimba uzi ko utari Ujya mama bubyemere. ntabwo ndi bubimubwire. Njye nakigushiturira. Oya. Kiriya ni inshuti yanjye mana, ahubwo. Muraziranye, muraziranye. Byatari Ngaho se ugenda Mana. unkorere umuti, ngaho genda unkorere umuti. Wowe nyine Ntabwo ndi bukurege kuri ndabigukorera. mama. Ariko nyine wowe ntuzane bwa buntu bw'ubufakini bwawe. Yewe Janine, bite se sifashe, bite se jambo? Yewe mana, sha nari naranakubuze. Ubwo reka nkubwire. Mbwira. Mbwira, mbwira. Umva, ndabizi. So ubizi ibyana byacu ukuntu tuba dusa. Fona ibi nganda Teji wanjye. Aha. Ewana ari gushaka ikibaby afite kwifungo. Kandi Mama, ndabizi nzaribona. ari kugenda mpita nyigusigira, hanyuma njye mpite nicira ingira, mpite nikomereza amawudu Nari nyine. Imana Ndebe ko wikwamiye. nagera. Nta kibazo, wikwamiye. None se. Ese mu rugo ni hehe? Sha mu rugo ni hano haruguru gatoya. Ni hafi no ku isoko. Muba muri mu biki? Muba muri mu biki mwebwe? Uyu mukobwa muziranye he? Uyu mukobwa uno mutipe muziranye? Mwebwe muba muri mu biki kuri system? Muba muri mu biki? Muba muri mu biki kuri system? Muri wa mukobwa muziranye he? Muri wa mukobwa muziranye he? Wahambwira? Ubundi igihe ubahera umubitira Sheri ni igiki? Sheri ni igiki? Sheri ni igiki? Mu gihe uzi yuko wabuze ababebi ujya umvira kuri Nese iki ni icyahe? Iki ni icyahe? Umuntu abakubwira ubu ngubu mama arabizi. Ubu ngubu mama arabizi wowe. Ubu ngubu mama arabizi. Ubundi nta bakubyaraga, ubundi bakujyana he? Ntabwo ndi musaza wawe. Genda nanjye ntumenyere, nanjye nagufata ntumenyere. Utagira ngo ni cyagihe shaje, utagira ngo ni cyagihe kera igihe wankubitaga ntari nakura, ubu ngubu narakura. Genda. Wakaniga uzo. Uno muniga ubundi nuba. Ni cyiza hano nyereke. Genda. Ni cyiza hano nyereke. Genda. Na uretse nitugera mu rutoki, wintunga urutoki. Nitugera mu rugo urabibona. Cyo nzi cyo twese ntago baba bari kure. Ubundi wowe urubahe? Urubahe? Twese ntago baba barimo bararera iki? Urubahe wagize. Wa muswa urubahe, wagize urubahe. Cishwa hano utahe. Ndabyanga. Cishwa hano utahe. Nanjye uswanga dutahe. Utumye nibagirwa naho dutahe. Zamuka, zamuka gira vuba. Zamuka gira vuba. Ca hano tugende. None se ubwo wambabariye basi. Nese basi nagukubise. Nese basi nakubwire mama. Nese tubige ndakugurira bombo maze. Yeye n'ibiceri nabisize mu rugo. Ariko ndakugurira bombo. Nese nigendere basi. Ese ubwo wambabariye urabiki? Sibyo? Nakubwiye ngo winsitirese kandi winesha n'umutwe kuko nyumva. Ariko ubundi kabanze nkubwire, njye nzagenda nigiye kwishakira ibyana bizi gukora umuti, warangiza ukaza wizana ka kavuyo kawe rero ukuzuza ibyana nka biriya rero nta kindi babishaka. Asika mbanze nkubaze, cya mbere cyo uramfuhira ntuzandongora, uranyumva neza? N'ubundi nzagenda ngute mu rugo, sinzi impamvu rero uba ufite ibintu by'inoze nkabyarenge hafi aho. None se ubwo ngubwo tubigenje gute? Kambwira tubigenje gute? Icyo nakubwira cyo nimba wumva wambabariye bitewe no ku mutima, cyo mpfa cyo nuko wabireka ukajya undeka mani nkigira kwishakira ibyaha. None se ubundi kambanze nkubaze, njye nubwo ukuze ufite umutwe wawe ukuze nk'ikidegede. Agatsinda rero buzaba bugenda bwiyambikishijwe do nk'uburokore. Humura si uri umurokore, mugere mugenzi nibura n'ibyana zayo.